Oya, weho irekure. Oya, Irekure, nta kibazo, oya, nta ndi kibazo pe. kugenda pe, oya. Nyine turagenda tukubare pe, ntabwo ntuzongere kubare. Ntabwo bikunda. Ariko mbasi ntabwo bikunda, ariko ihangane, just ihangane. Oya, uri kubica gurane kandi uri mama we. Ntabwo ari mama wawe. Mwamaze iki mutabonana? Ah, nk'amezi 2. Amezi 2. Ese ko muhuye ukamuhobera ukarira, byaba bigenze gute? Tugize ngo araguhohoteye kuko tugiye kuza gutabara. Ntabwo nari muheruka nyine, ndamubonye, ntabwo nari nzi ko turahura. Nese hari ikintu kiba kiguteye kuba warira ukavuga kano kanya uvuye mu kizamini, wari gukora ikizamini uratashye, uri mu nzira, ntabwo wari witeguye guhura nawe, kano kanya uhuye nawe uri kwiyumva gute? Nawe ari kugenda. Ose twe kwicira umwanya rero twagira ngo tumenye ngo byifashe bite, kuko tubonye emotion y'ibintu bidahari, twebwe tuba tugize ngo ni ikibazo mufitanye wenda kuko Oya, birahari, emotion zirahari, turazihorana twembi. Nawe nagombaga kurira, ariko kubera ko ari mu muhanda, nawe urabyumva kandi ndi mukuru. Umuntu mukuru amarira atemba ajya mu Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingi wana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere turabashyigikiye. Ngira nkuko muri kubibona aha amashusho aza kugaragara nyuma, muza kubona nyuma, ariko kano kanya mbonye umunyeshuri ari kuva ku ishuri ahura n'umumama aramuhobera, mbona ararize, binjiye ahantu, ariko uko biri kose ndaza kumenya ngo byifashe gute, ndaza kugerageza nganirize n'abanyeshuri bavanye ku ishuri bari kugendana, ariko sinzi uko byagenze, turaza kumenya wagwana ibyo ari byo, tumenye ngo byifashe bite, twiganire rata gatoya, sibyo? Uramwasi inshuti yawe? Uramwasi inshuti yawe? Cyane. So nese bigenze gute, ngica muri make byagenze gute? Tuvuye nyine ku ishuri, ahura na mama we yari yagiye hanze. Ako bamaze igihe batabonana ahari. Yari yagiye mu kazi. Yari yagiye mu kazi. Bahuye mutazi ko muvuye ku ishuri? Nyine yari azi ko ari buze. Nyine bagonganira mu nzira. Bagonganira mu nzira. Muri bose ni surprise mukoreye. Ntabwo yari azi ko ari no mu rugo. Mana we. Uriya mukobwa uramuzi wowe? Ntabwo umuzi? Ntabwo mbwira ku kigo kimwe se. Cyane ako we murigana mu ishuri mwari. Cyane. Muvuye muri exam. Okay. Byagenze neza? Byagenze neza. Okay. Bro, umeze bite se? Ni sawa. Umeze fresh? So uriya mwana mbonye uri mukurira ari kwizwa n'iki nimba wabyitegereje? Njyewe uko mbibona nyine nabonye yaba asa nkaho yaba abonye nyina nyine batari baherukanye. Ugereranyije wenda nimba mujya muganira amaze nk'igihe kingana iki batabonana? Haba hashize nk'umwaka. Umwaka wose? Okay. Umeze fresh? Uriya mukobwa uramuzi? Uri umunyeshuri wiga mu kihe kigo? Muyombo. Muyombo. Yego. Bakita ngo iki? Bakita ngo ni Muyombo. GS Muyombo. GS Muyombo. Yego. Ubwo ni hano ubwo ushaka nko kwarangira umuntu utahazi, ushaka nko kuhiga ahereye nko mu mujyi wa Kigali wamurangira gute? Uwo ni nkahe mu kahe gace? Mu kahe gace? N'undi ni umurenge wa Muyombo mu karere ka Rwamagana. Mu karere ka Rwamagana. Okay. Tujye kugerageza twegere hariya turebe ko byifashe, turaza kumuganiriza turebe se turaza kumugeraho aratusobanurira ibyo ari byo byifashe bite. Ntabwo twirirwa ntabwo twananirwa tutagerageje, uko biri kose iyo ubonye ikibazo gihari hanyuma ushaka uko ubigenza ibintu bikabasha kugenda neza cyane. Ntegereje ko aza gusohoka mu mwana rero mukuru, ngaho barasohotsemo hano, sinzi niba bari bubashe kumvikana natwe, ariko uko biri kose bari tuganire nabyo. Mubyeyi mwiriwe? Mumeze neza? Tugize rero amatsiko, wenda ntabwo uza kwigaragaza ariko ntacyo turaza kuganiriza mu masegonda makeya. Ni amasegonda makeya turi kukwara. Ntabwo byashoboka. Oya ihangane. Impamvu ikibazo kibaye ni iki ngiki, duhuye twamanukanye n'abanyeshuri hano turi mu kujya mu mirimo bisanzwe, duhura n'umwana w'umunyeshuri. Kuko twamanuka turwana bisanzwe, tubona ahuye nawe araguhobeye ararize. Ese yari surprise yabaye, ni isabukuru y'amavuko yabaye? Twagize amatsiko, nicyo gitumye tuguhagarika kano kanya, wenda utwihanganire kuba bigenze gutyo. Bigenze gute, bimeze bite? Yarankumbuye. Yaragukumbuye. Ntabwo mwabanaga se? Ntabwo duherukana, tumaze iminsi tutabonana. Azi nk'igihe kingana iki? Hashize nk'amezi 2 cyangwa amezi 2. Ntabwo wari uri hafi ye? Ntabwo nari ndi hafi ye. Abanyeshuri rero tuganirije, ko tubanje kuganiriza abanyeshuri ku ruhande, batubwiye yuko ngo ushobora kuba uri umubyeyi we, ariko ngo wari umaze iminsi uri hanze y'igihugu. Nibyo cyangwa si byo? Weho irekure nta kibazo pe. Nye turagenda tugana nta kibazo, ntabwo tuguhagaritse mu rugendo, turagenda tugana nta kibazo. Ndakubore pe, ntabwo ntuzongere, ndakubore. Ariko mbasi ntabwo bikunda, ariko ihangane, just ihangane, sibyo? Ndi umanti wiwe. Uri umanti wiwe, ntabwo uri mama we. Ndi umanti wiwe. Uri umanti wiwe. So umwana ameze bite? Ameze fresh. Wiyumvisha gute guhura n'uyu nguyu? Nanti wawe. Oya, uri kubica gurana kandi uri mama we. Naga mama wawe. Mwamaze iki mutabonana? Nk'amezi 2. Amezi 2. Ese ko muhuye ukamuhobera ukarira, byaba bigenze gute? Tugize ngo araguhohoteye, kuko batugiye kuza gutabara. Ntabwo nari muheruka, nyine ndamubonye, ntabwo nari ko turahura. Nese hari ikintu kiba kiguteye kuba warira ukavuga kano kanya uvuye mu kizamini, wari gukora ikizamini uratashye uri mu nzira, ntabwo wari witeguye guhura nawe. Kano kanya uhuye nawe, uri kwiyumva gute? Arishimye. Oya wimusubiriza. Uyu ni umunyeshuri wiga muri GS Muyumbo. Muri secondaire, umva abazi kwivugira iki? Arishimye. Arishimye. None se njyewe hari ikintu mba ntari kumva neza, urumva wenda umbwiye ayo mezi mwamezi mutabonana, abiya byose uburi w'agaciro kuri we, hari icyo umumariye, akaba niyo mpamvu bamuhuye nkagira emotion gatuma afata umwanya wo kubitekerezaho, bigatuma arira. Kurira ntabwo ari kubera yuko ababaye, arishimye, sibyo? Siko biri? Yego. So nka anti we nkuko bitubwiye, nubwo wenda abanyeshuri batubwiye ati ni mama we bamaze igihe batabonana, ni amakuru y'igihuha baduhaye, ariko kubw'amahirwe wowe utwibwiriye ibyanyabyo. So uru rukundo uyu mwana agufitiye, nzi neza ko abantu bose batarugira. Yego. Hari igihe ushobora guhura n'umuntu mwamaze n'imyaka 5 mutabonana akarira. Wowe nk'ubu ngubu umubonye gute? Njyewe iteka mubona kimwe, nyine ndamubona kimwe. Ariko uramukunda cyane pe. Umwitaho cyane. So uri anti wiwe, afite ababyeyi bombi? Yego. Afite ababyeyi bombi. By'umwihariko nka anti we murahuye, murishimye, ibyo byose ugiye kumugurira akantu k'impano. Yakanguriye. Okay. Hari n'utundi tuntu, kuko urumva duhuye uri kumanuka gutya. Utundi ndadutahana. Uraza gutaha. Ari kuva ku ishuri ngende kujya ku kazi. Araguherekeje ubu ngubu. Oya ntabwo amperekeje. Abari abashuti be baramurindira ahubwo ngo batahe. Baze gutaha. Ndi kugenda nawe ari kugenda. Ose. Katwe kwicira umwanya rero twagiye ngo tumenye ngo byifashe bite, kuko tubonye emotion y'ibintu bidahari, kwego tugize ngo ni ikibazo mufitanye wenda, kuko arahari emotion zirahari, turazihorana twembi. Ntabwo nagombaga kurira, ariko kubera ko ari mu muhanda nawe urabyumva, kandi ndi mukuru. Umuntu mukuru amarira atemba ajya mu imbere. So urakoze cyane, reka tugushimire nawe. So nk'umuryango uba umaze igihe utabonana, aba ari ibintu by'agaciro guhura n'umuntu wari ukumbuye. Ibi ni ibintu biba bigomba kuranga umuntu ufite umutima wa kimuntu. Umuntu wese utekereza neza akaba ufite umutima wa kimuntu, uba ugomba gutekereza neza gatanu ku kandi, kuko iyo uhuye n'umuntu wenda bashobora kuba banatuganirije bameze nk'aho barimo kudukinga ibintu, ariko uko biri kose sinzi isano bafitanye ko ibyo badutanga n'ibyo tugomba gufata, ariko uko biri kose nyamuneka nawe hari umuntu ukumbuye. Ese ufite ukumbuye? Ufite ukumbuye? So ufite ukumbuye ushobora kuduhamagara tukamuguhuza nawe aho waba uhereye hose. Iyi sinye tuyikoze kugira ngo duhuze umuntu n'undi aho yaba akumbuye uwo ari wese. Uriya mumere w'inzobe munini ahuye n'uyu mumama n'uyu mwana waruvuye ku ishuri, ntago baherukanaga, bamaze igihe kirekire batabona. Igitete basonga cyatanutse kanza babere ishambure byabuze amavuta y'abade. Ukeneye ko duhuza n'umuntu waduhamagara, nimero yacu ni 07 8 13 6 8 6 5 8. Abari hanze y'igihugu batangiza guteranya 2 5 0 7 8 13 6 8 6 5 8. Iyo nimero waduhamagara cyangwa ukatwandikira ku nimero Uzazi ku biganiro byacu bya buri munsi. Ese ukeneye guhura n'umuntu ukumbuye, ukeneye kumukora surprise, hamagara iyo nimero tukugereho 5 ku kandi, nicyo dushinzwe, tuhari ku bwanyu, duhari kubwira mwebwe, mudahari ntabwo twaduhari. Imana ibarinde.